none se gra reka nkubaze ibyo ubu ngubu urareba ugasanga njyewe ndi umwana ku buryo nakujyana ahantu nyine abantu bakubona none se ni njyewe ukeneye ko bambona nawe wakabije kabisa ukigira umwana humura rwose ntugire ikibazo iriga pasite nta yindi mpamvu wowe utagira ngo n'ibindi bindi urumva njyewe nuko mba ninye ko nahura n'abantu bazi bakambona urumva ndabyanga byadari noneho nkavuga uti si umuntu wambona kuri rogi azi ko ndi umuririmbyi urumva azi ko ndi umuririmbyi ugasanga ari n'umukristu wari ku rusengero rwacu navuga ko nari ngiye kumara iki cyangwa se nyine ugasanga bari kuvuga uti se umwana wa pasiteri umwana wa pasiteri ari gukora iki kuri rogi nyine tunkumva umva bineye isoni nyine niyo mpamvu tu rero niyo mpamvu nakubwira kuti ubaye ufite indi nzu wenda indi nzu yawe iri ahantu aho naza kandi urumva naba ntuje tukabivugana nta kibazo n'iby'amafaranga byose ariko muri rogi muri hoteli ibibazo nk'ubutaniyeho na papa umva nyine bafite ubwoba umuntu wambona akagenda abunza umuntu akabibwira mu rugo papa yambaza namubwira ko arindi gukora iki kandi ibyo byo kuvuga ngo afite imyaka 20 umva mu rugo barakanira na mukuru wanjye afite imyaka 26 urumva ariko nanubu ntabwo yapfa kwitwara uko yiboneye ngaho ibaze noneho papa abimenye gusa urumva namubwira ngo iki nibyo mba ndi gutinya pe ko bambona uyu wowe wigira ubwoba humura urumva ni ahantu heza hiyubashye umva ni inzu yiyubashye nyine n'abantu baba barimo ni abantu nyine biyubashye ku buryo wakubona nta kibazo pe kandi rwose humura we reka kugira ubwoba nese ukankubaze si byo imyaka ufite se mbwira ko ufite imyaka 22 none se umukuru w'imyaka 22 ukiri umwana wo gutinya abahungu cyangwa gutinya abagabo umugabo ugiye kuguha amafaranga cyangwa rumbwira umukobwa ungana nkawe ufite amabuno nk'ayo ufite ureshya gutya uretse ko ari n'umuntu utakuzi yanakeka ko umubeshya udafite iyo myaka ubwo ko ikigero urimo uracyari wa muntu wo gutinya abasore umva maze ntabwo ari ugutinya abahungu urumva ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugutinya abahungu ngiye ntabwo menye abahungu ariko wumve ngo usika ari ubwa kabiri nzaba mbikoze ubwa kabiri ariko niyo mpamvu rero mafite n'ubwoba ko n'ubwa kabiri mbikora umva narababaye byatari urumva narababaye rero bituma nyine mba numva ninjye nyine kubikora mvuga uti se bakongera bakambabaza nyine ntabwo ngera amenyereye biriya bintu urumva noneho umusore wa kabiri twahuye gusa ukuntu yambwiye ngo urumye ariko umva ibintu nk'ibyo ngibyo rero niyo mpamvu rwose umva narumva bitandimo pe urumva bitandimo gra urambese rwose ntabwo ibyo bintu bishoboka ntabwo umukobwa ungana nkawe uteye gutyo wambwira ngo vuga ngo wabikoze inshuro ebyiri gusa ngo uzumve ibyo bishoboka urambese bwa mbere ubikora se byagenze bite wowe ntugire ikintu umisha tubwira byagenze gute umusore wa mbere nyine twarakundanaga turumva yitwaga jefu twarakundanaga igihe twari tumaranye imyaka 2 umva ariko naramukaniye naramwimye mvuga uti reka iby'abahungu ntabwo umujama araza akakurongora nyine iyo amaze kukubona agahita yigendera akakwihorera ngo rero niyo mpamvu navuze uti reka jefu naramukaniye ndavuga uti icyo ukoze nimara kubona nyine ko ari uwa nyawe murare umwana mwiza icyo gihe nazamuha urumva jefu twakundanye imyaka 2 irashira ariko najya ku musore nyine nkabanze ko turi buze kurwana buri gihe nkabanze ko turi buze kurwana noneho rimwe hari ku wa gatandatu urumva ntabwo nabibaga muri korali niyo mpamvu ngiye nyine nanabitinyaga mvuga uti none ni ibyaha ntabwo bihwanye n'amahame yanjye noneho rimwe ari ku wa gatandatu saa 10 za nimugoroba urumva icyo gihe jefu yari arwaye navuga uti reka ngiwe njye kumutekera nanamuvurire nyine mufashe imirimo noneho njye iwabo urumva ngeze iwabo jefu nyine nsanga ariko yorohewe yari yambwiye ko arembye ariko mbona ntabwo arembye uwo munsi nibwo bwa mbere twaryamanye nari mfite ubwoba noneho kubera ukuntu bari barambwiye nyine ngo biraryana nicyo kintu cyaniraga ubwoba cyane bari barambwiye ngo biraryana kurusha ibindi bintu byose ubwo rero jefu naragiye ndaza ndamutekera ararya amaze kurya ndaza tuba turyamye ku buriri tuganira nyine muhumuriza muririmbira noneho jefu nyine atangira kunkora ubundi yari asanzwe abikora ariko bikarangiriraho
atangira kunkoraho arankora akora nyine ahantu hose atangira no kwinjira no mu imbere mu myanya y'ibanga nakongeye kuko navuga gutinywa gukoranaho gusa bikarangiriraho nta zindi gahunda naramuretse rwose yikorera ashaka hose gusa icyo gihe mva sinzi ukuntu nyine byagenze nimba navuga ko ari abazimu bamfashe byarangiye Jeff muhaye urumva byarangiye muhaye kuko nyine yageze aho arambwira ati ubundi ko unyizera wabaye ukuyemo imyenda iyo nkuyemo hari hanashyushye nyikuramo noneho ubwo tuvuze turaganira akomeza agenda nankoraho noneho bigeze aho sinzi ukuntu yageze yatangiye kunkozaho nyine igitsina cye atangira kukinkozaho ndavuga uti karabaye noneho Jeff ndabona nari umucike atangira kukinkozaho arakomeza mana ninaga ari kunkora ahantu hose mu mabere noneho ikintu cyambaye kuko bwari ubwa mbere nari mfite ubwoba noneho nyuma yo kugira ubwoba nari mfite ikintu cyitwa icyokere nari ndi gututubikana wagira ngo ni nko muri sauna ubwo Jeff nyine yatangiye kunkoramo imbere nyine yatangiye gukoresha intoki ibintu nk'ibyo mva ngeze aho numva kwihangana nanjye byananiye ariko nubwo nari nasaze ntabwo nari nizeye ko iyo uze kujyamo ubwo rero Jeff biza kurangira tubikoze gusa nambwe nambwe dushaka peridansi ntabwo twakoreraho rwose reka reka utantera imana wo mu rugo banyica icyo gihe Jeff yaragiye arazishaka munsi y'amatera mu mwenda wa matera mu tubati hose arayibura amaze kuyibura saza nino guto abakobwa batatu n'ibigoryi yanteye injuga ntera injuga biza kurangira tubikoze imana nyine na muto nafite imyaka 18 biza kurangira tubikoze noneho ubwo ntanababaye gusa ntibyari cyane ariko narababaye haza n'uturasu duke noneho nyuma yaho mpita mbwira Jeff ati biba ubwa mbere n'ubwa nyuma nibyo nongeye kuryamana Jeff nyine arambwira ati nta kibazo nagiye nanareba ko ibyo wambwiye utambeshye Jeff ubwo turakomeza turakundana urumva ariko ubwo Jeff kubera yuko namwimye yatangiye kujya nyine azana abandi bakobwa kugeza abandi bakobwa kanshi inyuma namufata akambwira ngo mba namwimye kandi nanjye kumuha bitandimo biza kurangira Jeff rero mukatiye ndavuga uti nge ntabwo nakomeza gukundana nyine n'umuhungu nshi inyuma nuko byagenze Jeff nyine turatandukana tongera amasingo gusa hashize igihe nongeye gukundana n'undi mutipe nyine witwa Eric nyuma yaho nyuma Eric rero niyo ndi twaryamanye nyine bwa kabiri Eric nawe nawe twabikoze rimwe gusa twabikoze rimwe kugeza ubu nyine twari tukinari kumwe ariko ntabwo bimeze neza Eric nawe byaje kurangira bigenze gutyo kandi wumve ngo noneho nabo byabaye ngombwa ko dukorera ariko shaho none icyo gihe yarashize igihe nyine narababaye urumva basi narababaye mpita mvuga uti ibi bintu nongeye kubikora narababaye none cyarihe cyo ntikirara kikajya kimbwira ariko ngo usishire ngo kuko mbona ngo n'amazi ufite ngo ko wumye ngo kandi ufite amabuno manini ngo abakobwa bateye gutya ngo bafite amabuno manini ngo bafite amazi byarambabaje shaho byarambabaje kandi ubwo nari ndi kubabara ariko icyo gihe nahise mvuga ko sha ntabwo nzongera kubikora paka ntegereze nshaka umugabo wanjye tujye tubikora nisanzuye nyine tubikore bindimo oya oya nta muntu urira bombo mu ishashi grasi eyi pasite oya ntabwo naguheraho ni ukuri kw'imana mva mubwire ari amafaranga nagusabye pe nari nyakeneye kandi nyine nta wundi muntu nayaka ariko nutareka ngo dukoreshe peridanse ubwo nyine tuzabyihorere mva ntabwo nabikora ntabwo nabikora noneho umuntu nkawe nyine ufite umugore warahuye n'abantu benshi ntabwo nabikora pe tuzakoresha peridanse yanjye niba atari yo nyine tuzabyihorere ubwo surumva nakwizera gute ko uri muzima nawe mbwira uri rwose ihangane tuzakuriraho kandi ngewe ndi muzima urumva ndi muzima kandi ikindi nshobora no kuzana hari utuntu batanga muri farumasi tumeze nk'utunini hari utuba tumeze nk'uturi mu dushashi bashyira nyine mu gitsina cy'umukobwa ukomeye kugira ngo yoroha amere neza nzatuzana ntabwo uzigera ukomereka ntabwo nubwo uzababara n'akantu na gato kandi noneho ikindi utaruzi urumva nitumara guhura buriya uzaryoherwa ku buryo umva ari uwuzajya unyihamagarira kubera yuko ndiyizeye pe ndiyizeye rwose we ntugire ikibazo neza uko nkubaze gra ibihumbi 400 wagenda ukabitoragura nawe mbwira ibihumbi 400 ni amafaranga make ku buryo wumva ngo dukore yawe ni ikibazo kinini cyane urumva ari ibintu byahatari nakwizera gute kuri muzima kandi wenda nubwo nanze kubwira sibyo nyine muri mu mezi abiri ashize
abakobwa bambwiye yuko nyine ngo umva umugore wawe akunda kugufatana n'abakobwa, agakunda kugufatana n'indaya, ubwo rero sha ntabwo nakwizera rwose. Ewe sha, abantu bivugira ibintu byinshi, ekareka ibyo ni amagambo yabo, ni kwa kundi babona nsabana abakobwa bose tuganira mu rusengero, ahubwo ubwo bakagira amashyari kubera yuko babona abakobwa bose banyisanzuraho, bambwira ibibazo bafite tukaganira nkabafasha nkabagira inama, ariko ibyo kuvuga ngo ndyamana n'abakobwa ndabizi byaravuzwe ngo abakobwa bari ku rusengero bose ngo ndabazi, ariko ni ukubeshya. Ni ukubeshya, nibyo byo kuvuga ngo umugore ngo tuhora dushwana dupfa abakobwa, wowe bakubwira ibintu ugahita ubyizera. Wowe twipangire gahunda yacu, twihurire wihere amafaranga unyihere, kandi ikindi nzagushimisha ku buryo buri gihe, nubwo nzaba ndi uwa gatatu turyamanye uzajya uhoruza kunshaka. None se ubundi pasite kamanze nkubaze, utwo tuntu wari umbwiye, utwo tuntu bashyira mu gitsina nyine ni amavuta, ni jeri, ni igikotoro, mubwiye ko hari n'utunini, ni utwo gutuma umugore nyine abishaka cyangwa ni utwo gutuma yoroha gusa? Oya, utwo tuntu ni utwo gutuma umugore yoroha, urumva icyo ni kimwe. Ikindi ni utwo gutuma ajya muri moto nyine agashyukwa byataje, ubwo rero nkawe n'urundi bera umukobwa nkawe ufite amabuno angana gutya, gusa urumva ari gute kuko wambwira ngo urumye ngo nta mazi, ahubwo ko abahungu mwaryamanaga bari imbwa batari bazi kurongora, kubera yuko ibyo ntabwo ari njyewe nabikora kandi amazi yaza, uretse se uzabireba uzabibona. Utwo tuntu tunarinda sida kubera yuko urumva iyo hatabayeho gukomereka nta kintu mwaba, rero sinzi ubwoba ufite ubwaribwo, ahubwo ubwo twemeje ryari kuwa kangahe? Ahubwo se gra umva wacimye cyangwa nawe uri aho na uracyari bebe? Naguseko wahita utarabikoze sha, umva njye narayiciye, umva narayiciye, ahubwo izagukanga ntuyibone. Narazi uzi nk'uwo Jeff nakubwiraga tugihura bwa mbere, umva bwa mbere nyine atimbona nambaye ubusa, umva yarumiwe, ubu naransererereza byataye, aransererereza arambwira ati wagiye wari umukecuru, ibi bintu bitunga abakecuru. Umva narayiciye miremire, ariko biremere byataye, ako nyine sha byagize bikajya bintera isoni, mba naciye munini cyane, mba narayicaye ariko sha biraryana wiye muzima, ntabwo nabyibagirwa biraryana byataye. Umva none si pasite mbabubwire, nta kibazo nimba birindana sida, urumva ubwo gahunda twayishyira ejo saa munani, numva aribwo nzaba mvuye ku ishuri ejo saa munani, ariko mara umubare ucunga aho hantu tuzahurira sibyo? Ni ukuri mfite ubwoba kubera yuko ntibaze ntakipaparira kamera uti ntakubonya cyangwa makambwira gusa navuga ko nagiye mu biti, umva ni ukuri mbabarire, nta kibazo ejo saa munani wowe niba wumvira itayari, umva nta kibazo ngo uzambwira nzaze ngutore cyangwa uzatega moto? Oya wapi, byiza nzatega moto nibyo byiza, gusa babaruje kuntora rega ntinye mu rugo, reka nzatege moto wowe uzahandangira neza ku buryo, nta nubwo nzaguha umumotari wowe uzahandangira neza ku buryo niba uzi moto ikamparika nimenye ibyo ari byo, sibyo? Umva ubundi uzakintunganyiriza neza ucyoze umva gise neza nyine gihumure, ubundi ukinzaniye kimeze neza wanacyogoshe nyine gifite isuku, urumva? Nene se pasite ukunda nyine, ukunda iyo cyogoshe cyane giparanguye nyine kwa kundi ubona gisa nka k'umwana, nibyo ukunda? Buriya iyo cyogoshe kiba gisa neza cyane, kiba gisa neza cyane kandi umuntu urakireba nyine akabona gisa neza, umuntu yashaka kugisoma kumva nta kibazo kubera ko nta myanda iba iriho, urabura bwerega ubika imyanda humura rwose, humura pe, nzakigutunganyiriza nkiza nikimeze neza pe. Isigara uriya utambeshye sibyo? Ukunda izi posteri umujama muri kumwe, ukunda izi posteri, ukunda k'inyuma se, ukunda nyine ndagira ngo umbwire ibintu ukunda nibura ejo nzaze mvuga uti ngiye gukora ibi ngibi bineve. Sha pasite ibyo byo ntabwo nabigusubiza pe, ibyo byo hoya rwose ntabwo nabigusubiza ibyo, reka uzabyibonera sha, ni ukuri biteye isoni pasite, biteye isoni ibyo bindi, reka tuzabireba tituba turi kumwe.
oya ariko jyewe umuntu mukuru ndetse kuvuga uti wenda nkunda ibi urumva byari ibintu biteye isoni ndetse ngiye ntiwambuze uti nkunda iki ngahita nkikubwira ugira ngo ejo uzaze unakize kiyewe rwose ngiye mbaza wumve shapasite ntabyo ndi bukubwire ni ukuri ntabyo ndi bukubwire wowe uzabyibonera urumva icy'ingenzi mfa kuba nyine wowe uzabanza ukantegura neza ariko ngiyewe nta kindi kintu ndi bukubwire pe ni ukuri uzabyibonera ubye ntabwo biteye isoni ntabwo biteye isoni kuba wavuga uti nkunda umuhungu nkorera ibi nkunda umuhungu ujyaho nka se n'urugero nkunda umuhungu ukora gutya na gutya ibyo ntabwo biteye isoni wane ahubwo ubwira nkunda utuki nyine nyine njye urebye nkunda nkunda nyine umuhungu nsoma cyane tugasomana umwanya munini urumva bakunda nyine umuhungu ubanza kuntegura umwanya munini akankarisa ahantu hose nyine umwanya munini nyine tukajya twabikora rero nabwira ibyo ukunda nirumva nawe uri kwiregura ukabwira byinshi nibwo nanjye ndakubwira ibyo nkunda iby'amapositeri ibyo byose nyine nibwo nanjye ndagenda nkubwira gusa nyine imwe muze nkunda cyo wakoze nkunda kujya hejuru umva ndayikunda nkunda kujya hejuru nawe rero umbwira ariko gra kandi ubanza wagorana mbona usa nk'umuntu wagorana pe ibyo nkunda se njyewe rero njye mbere na mbere ubundi nkunda umukobwa ufite isuku pe ufite isuku ugomba kuza yacyogeje neza gihumura urumva kuko nkunda kugisoma n'ururimi nyine nkagikeneramo ibyo nshaka byose eyi pasite ibyo byo ko ntabikora ibyo byo ndumva ntabikora pe kuvuga ngo umuntu ngo araza ngo mu gitsina cyanjye ngo ati reka noneho ngo ugikeneramo ibyo ushaka byose ushaka ibyo ntabwo nabikora na n'umuhungu n'umwe urabinkorera ibyo bintu rero ibyo ntabwo bizakunda ngo ntukajye ukabye neza ibyo ngibyo ko nimba igukorera ariko uzasara bite urumva nyuma yaho urumva nkunda umukobwa uyonka rero akaza tukahitamira no hasi hose shaka ibyo ntabwo nabikora ni ukuri kw'imana kandi uri kumbwira ibintu bigoye cyane ntarahura nabyo ntazi uko bikorwa ni ubwa mbere naba mbikoze rwose mva sinabikora na jeff nawe yigeze gushaka ko mbimukorera icyo gihe bwa mbere reka nambwitirika sinabikora ni ubwa mbere se uzaba uyisomye humura iba ifite isuku urumva nta gishishwa ifite rero ndumva nta mpamvu yo kugira ubwoba cyangwa isoni oya rigoba umuntu mukuru ahubwo nyuma byarangira ukanambanza ukabanza ukajya hejuru ukayinyongera ibintu byose ukabikora neza kandi rwose nzabigukorera neza ku buryo uzajya nkumbura ngende kubikwibwirira ndi hano aho gusegra kankoza akabazo gato ndeba wa mukobwa w'umukristo ukunda kuza ku rusengero rwacu ufite agasatsi gakeya umwese witwa Kevin apana uwo hari undi mukobwa ufite ikibuno kinini cyane wenda gutera nkawe numvise bavuga ngo yitwa Clemence Clemence ndamuzi Clemence niwe ndi kuvuga wampaye nimero ze ko namushakaga mbese pasite nawe urashaka kuzamurongora nakumirwa oya ntabwo ari njye mushaka rwose kubera yuko se nawe afite ikibuno kinini bisa wumva ko ari njye mushaka oya ntabwo ari njye mushaka ahubwo n'undi mugabo w'umupasiteri w'umushuti wanjye afite amahoteli hariya i Rusizi rero yashakaga abakobwa bafite nyine amabuno manini nka kuriya yashakaga kubaha akazi ubwo rero yaramaze kubona babiri kandi yari akeneye bane niyo mpamvu kandi ahemba amafaranga menshi pe niyo mpamvu n'uriya rero wanshakira nimero z'ukazima nkaza kuvugana nawe nkumva sibyo nushaka kuzanamurongora intanese ko n'ubundi twese tutari abagore bawe ubu ngubu ni wowe rwose wenyine ngiye kuzajya nkundana nawe nta bandi bakobwa wowe urampagije ndabizi uzaryohera n'ayo mazi ndabizi ko nzayabona ahubwo ngo gahunda nijoro saa munani sibyo saba nta kibazo pasite ngo nyine nzahaguruka saa saba n'igice wowe wandangiye neza ku buryo saa munani zuzuye tuzaba turi kumwe sibyo nta kibazo kabisa okay sawa